Mu ishyamba usanga igishyizwe imbere ari ugukomeza kubaho. Igikuru ni ukubona icyo kurya, gucika ibiguhiga no kororoka ngo utazima. Ariko hari indi nkuru yihishe inyuma y'uko guhangana. Inkuru y'umutima mwiza, kudahemukirana no kugaragarizanya ubwuzu. Uyu munsi tugiye kuvuga ku nyamaswa 20 zo mu gasozi zigaragaza urukundo kuruta izindi, kugira ngo twibonere neza ko burya mu nyamaswa naho habamo kwizirikanaho, ubudatandukana hamwe n'amarangamutima azisunikira kwitanaho. Tugiye mu rugendo nkuramutima rugamije kutwereka ko urukundo atari umutungo bwite wihariwe n'abantu bonyine. Digadi, iyi ni Inyamaswa TV. Inyamaswa TV. Inyamaswa TV. Dutangiranye n'ubwoko bw'imbeba zo muri Amerika zitwa Prairie Vole. Zikaba zigirana imishyikirano idasanzwe. Zizwiho kuba zishakana ebyiri nta byo gucana inyuma. Iyo ingore n'ingabo zishakanye zisangira icyari, buri yose ikajya ikorakora indi kandi ikayisokoza ubwoya, kandi hagira impamvu ituma zitandukana, buri yose ikagaragaza agahinda. Ni urugero rwiza rw'urukundo no kwizirikanaho. Inguge zitwa Gibbons ziba zitendetse ku mashami y'ibiti mu mashyamba yo mu majyepfo y'Iburasirazuba bwa Aziya. Zigirana umubano wo mu muryango ukomeye cyane. Mu rwego rwo kurinda agace zibamo no gushimangira urukundo rwazo, ingore n'ingabo zashakanye zifatanyiriza hamwe kuririmba zikiranya iyi ndirimbo inogeye amatwi. Zibana mu matsinda y'imiryango mato mato kandi zigahuriza hamwe imbaraga mu kurera utwana tukiri duto. Inzovu zo muri Afurika uko zingana mu bunini bwazo ni nako urukundo rwazo rungana. Zibana hamwe mu ishyo ryunze ubumwe cyane, zikazira guhemukirana, kandi buri yose ikiyumvisha uko indi imerewe. Yahuye n'ikibazo izindi zirayihumuriza, yapfuye zikayunamira, inshuti zahura zidaherukana zikaramukanya zikozanyaho amahembe kandi zivuga ijwi ry'ibyishimo. Ibirura nabyo bigira urukundo rwinshi hagati yabyo. Bibana mu matsinda afite gahunda. Mu Cyongereza ayo matsinda yitwa packs. Pack ibiyobowe n'ingore n'ingabo zabyaye izindi zisigaye mu bihe bitandukanye. Ibirura hagati yabyo bigaragarizanya ubwuzu bwinshi. Birarigatana, bigakina kandi bikarwanirana ishyaka. Ntibihemukirana. Ibishuhe bikunze kugaragazwa nk'ikimenyetso cy'urukundo, nabyo bikaba bishakana ubuzima bwose, ikigore kimwe n'ikigabo kimwe. Uburyo birambagizanya buba bunogeye ijisho. Bigenda byoga mu mujyo umwe bikoranaho kandi bikabyina byegamizanyije amajosi, bikoze ishusho y'umutima. Ndetse n'iyo biri kubaka icyari birafatanya. Inyoni za pengine kuva kuri impera penguin zo muri Antarctica kugera kuri Adeline ziba ziri ku bitare byo ku nkombe y'inyanja zikora utuntu twinshi tw'urukundo. Iyo ziri kurambagizanya, ingabo ihingura impano z'utubuye duconze. Iyo zombi zimaze gushakana zijya ibihe mu kurarira igi no kugaburira agashwi. Inyamaswa bita biva nizo ngugunnyi za nyazo koko. Imwe itema igiti ikakigusha. Usibye kuba zizi kubaka ingomero, umubano wazo nawo uratangaje. Nazo ntizirangwa n'ubuharike cyangwa ubushurashozi. Zirerera utwana twazo hamwe kandi zikunga ubumwe mu miryango zibanamo yitwa units. Albatros nayo ni inyoni isumbya izindi zose amababa. Ishobora kuguruka ikajya ku birometero ibihumbi, ariko amaherezo irongera ikagaruka kuyo byashimanye. Iyo ingabo n'ingore biri kumwe birabyina uburyo bufite injyana inogeye ijisho, bigashimangira ubucuti bwazo buhagarikwa n'urupfu rwonyine. Giant otters zikaba inzibyi zikomoka muri Amerika y'Amajyepfo, nazo zikora amatsinda y'imiryango akomeye cyane, kandi ingabo n'ingore zigafatanya mu nshingano yo kurera urubyaro rwazo. Nazo zirangwa n'ubuharike cyangwa gucana inyuma. Zikunda gukina, zigakorakorana kandi zigahigira hamwe. Uburyo zikoresha amajwi mu gushyikirana nabyo birarenze. Nyumvira nk'izi.
Hari n'inkende yitwa titi, ntabwo ari titi brown ahubwo ni titi monkey. Ziba muri Amerika y'Amajyepfo, zikaba zikunda kugaragara zipfumbatanye cyangwa zasobekeranyije imirizo. Ingabo n'ingore zizirikanaho cyane kandi zikarwanirana. Inyoni zo mu Bushinwa zitwa mandarin ducks, usibye kuba zigira amabara atagira uko asa, ni n'urugero rwiza rwo kudahemukirana mu muco wo muri Aziya. Mu gihe cyo kubyara, mandarin ducks zikora umuryango ukomeye kandi imyitwarire yazo yuzuzanya aba ari urukerereza. Kimwe n'ibirura, koyote nazo ni inyamaswa kenshi zishakana zikabana ubuziraherezo. Ingabo n'ingore zifatanya guhiga kandi umuryango wose ugafasha kurera koyote zikiri ntoya. Ibihunyira byo mu bwoko bwa barn owls nabyo bigira urukundo rwinshi. Ikigore n'ikigabo iyo byiyumvanyemo bifatanya ubuzima, kimwe kikajya gitunganya amababa y'ikindi kandi bigasangira umuhigo. Iyo igihunyira cy'ikigore kikiri kurarira, ikigabo nicyo kikigaburira. Tugarutse kuri penguin, ariko noneho twibanda ku bwoko bwazo bwitwa macaron. Usibye kuba zifite imisatsi isa na zahabu mu isura y'ikiribwa cya macaroni, nanone izi penguin iyo ingabo cyangwa ingore igarutse guhura n'iyo yihebeye rukumbi, ishobora kumva ijwi ryayo ikaritandukanya n'ayandi ibihumbi aba ari gusakuza mu kivunge. Mu nyamaswa zigira urukundo rwinshi, nkuzaniyemo n'ingunzu itukura, red foxes. Ingore n'ingabo zashakanye nazo ni urugero rwiza ku babyeyi badatezuka. Iyo zimaze kwimanya, ingabo itangira kwita ku ngore, ikajya iha icyo kurya kandi yamara kubyara ikajya igaburira n'utwana. Ingore yo igumaho hafi kugira ngo irinde isenga yazo. Imiterere n'imikorere y'umuryango w'ingunzu igaragaza neza uko urugo rutajegajega rukwiye kubakwa. Turebere hamwe kandi izitwa bonobos. Bakunze kuvuga ko arizo nyamaswa z'ibis'abantu zikundana kurusha izindi. Iyo zigiranye amakimbirane zimenya kuyahosha mu rukundo, zigasangira ibyo kurya kandi buri yose ikiyumvisha uko indi imerewe. Imiryango yazo iba yubakiye ku gukorana no kwizerana. Puffins nazo ni inyoni zo ku nyanja. Ingore n'ingabo zikaba zongera guhura nyuma y'imyaka myinshi, zigakubitana iminwa, zigahana utubizu. Ibyo bikagaragaza ko urukumbuzi rwari rumaze kuba rwinshi. Zombi zifatanya kurarira igi kandi zikita ku dushwi twazo zifatanyije. Munsi y'amazi tuhasanga akanyamaswa kitwa seahorse, ifarashi yo mu nyanja. Igitangaje hano ni uko akagabo ariko gahaka. Kugira ngo urukundo rw'ingore n'ingabo rurusheho gukomera, zijya zihura buri munsi zigafatanya kubyina. Iyo akagore kamaze gutera amagi mu gafuka kaba ku nda y'akagabo, ako kagabo karayabungabunga kugeza yituraze akavamo utwana. Izina ry'inyoni tugezeho ryo rirabisobanura rwose ndetse neza. Yitwa Lovebird. Inyoni z'urukundo zikomoka muri Afurika, nazo zikaba zirangwa n'umubano wuje urukundo rw'akaramata. Buri yose isokoza iyindi kandi zatandukana ikagira depression. Dusoreje mu nyanja aho dusanga ibifirutura bya Orca, nanone bikitwa killer whale. Baba bifite ubwenge buri hejuru cyane kandi bikabana mu miryango iyoborwa n'ingore. Iyo miryango yitwa pods. Nabyo bishakana ubuzima bwose kandi ntibizigere bihemukirana. Birakundana cyane cyane akana na nyina. Orca zifatanya guhiga kandi zikarwanirana ishyaka. Mu isi y'inyamaswa naho haba urukundo, ubudahemuka no kwitanaho, nubwo ubusanzwe twe twibanda ku mikaka n'amajanja yazo. Kuva ku mazi akonje cyane yo muri Antarctica kugera mu mashyamba y'inzitane yo muri Congo, hose tuhasanga inyamaswa zifite urukundo, akaba ari nk'ururimi rumwe zihuriyeho.
cyaba igishuhe cyangwa imbeba ya Prairie Vole, byose bitwibutsa ko imibanire myiza ari ingenzi ndetse bikaba byaba ingenzi cyane kuruta no kwirwanaho. Murakoze kureba.